kandi systeme yabo urebye uko yubatse ni nk'uko itoro ry'abadivantiste munsi wa karindwi rigize gute ryubatse kuko ni copy bakoze copy urebye bo none dufashe Madamu White mu bitabo by'umwuka buhanuzi ntacyo yaba yaravuze ko wenda kuba hari abantu bandi bashobora kubika umutungo batari abadiyakoni wenda ngo abe hari ahantu yaba yarabyerekanye yuko intumwa z'amatoro cyangwa abandi bantu bashobora kubika umutungo w'itoro aho guhitamo ibidushimishije ahantu ho humvikane n'abadukurikiye babyumva kuko abantu bagiye bashyiraho ingengamikorere ibashimishije izatuma babona ko bazagera ku musaruro bishakira ariko hano bavuzemo ijambo rikomeye ngo aho guhitamo ibidushimisha kuruta ibindi tukanga gukora ibyo bene data batekereza ko twagombye gukora bihuye n'ijambo ry'Imana dukwiriye kubaza tuti Uwiteka ni icyo ushaka ko nkora aho kwishyiriraho inzira dukurikije uko kamere yacu ituyobora dukwiriye gusenga tuti Uwiteka ujye unyigisha inzira yawe. Zaburi ya 27:11. Aha byumvikane ko mu buryo bwo gukora umurimo ntabwo umuntu agomba gukora uko yumva bishaka nuko yumva yibwiye uko kamere imubwiye, ahubwo hano baravuze ngo dukwiye gusenga nk'uko Dawidi yasenze ngo Uwiteka unyigishe inzira yawe. Dukwiye kwishyiraho inzira y'uburyo umurimo ugomba gukora, ngo tuvuge ngo David dore umubwiriza butumwa wenda warize ariko wanacunguye umutungo neza kandi utari umudiyakoni wabitorewe n'abizera, ni ukunyuranya n'amahame ya Bibiliya. Niyo mpamvu inongozi nk'uko twabivuzeho ni uburyo abantu bishyirira, ni inzira abantu bishyiriraho, ariko umuntu wese w'Imana akwiriye kumenya yuko akwiriye kuyoborwa n'inzira yashyizweho n'Imana. Niba Imana yaravuze ngo abashinzwe gucunga umutungo no kuwubika ni abadiyakoni babitorewe n'abizera, nta wundi muntu ukwiye kwihimbira iyo nzira nk'uko twabibonye. Aya magambo rero abantu bakwiye kuyasobanukirwa neza, abantu bakurikirane neza, kuko iki gihamya nicyo kitakerekana ko ibyo bakoze bitemewe binyuranyije. Niba bizera muzi ko mufite urundi rwego rushobora gucunga umutungo mwatanze, ubundi abizera baba banatanze umutungo bawutanga ubundi bumva ko bakorera Imana pe banakiranutse, kuko nta n'icyaha baba bakoreye. Ariko niba noneho umaze gusobanukirwa yuko hari abandi nabo bagiye gucunga umutungo cyangwa kuwakira batari abadiyakoni, umenye yuko abakuyoboye bakuyobora. Tubahaye ikaze kandi nanone nshuti bakunzi bacu mwese aho muherereye, nk'uko mumaze kutumenyera mu biganiro bitandukanye dukunze gukora. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Tubahaye ikaze rero nk'uko murimo kutubona aha, twongeye kuza muri iki kiganiro mumaze kumenyera, ikiganiro gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibigororwa mu bagorozi. Iki kiganiro rero nk'uko twabibamenyesheje ni ibiganiro twatangiye mu minsi yashize, kandi bizakomeza kugira uruhererekane, kuko tuzagenda tuvugamo ingingo zitandukanye z'ibigororwa mu bagorozi cyangwa se mu bavuga ko ari abagorozi mu bice bitandukanye. Rero reka mbanze mbahe ikaze by'umwihariko ngiye ugiye gufatanya nawe wabibwira. Nanjye amazina yanjye nitwa Uwimana David. Njye amazina yanjye ni Yohana Eldes. Ndumva mumaze kutumenyera muri iki kiganiro. Rero uyu mwanya dufite insanganyamatsiko tugiye kuganiraho. Ndumva kuko uraza no kudufasha iyo nsanganyamatsiko wayibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Ni cya kiganiro kivuga ibigororwa mu bagorozi. Noneho turavuga ku ngingo ivuga ku kubika umutungo kw'intumwa z'amatorero. Urakoze cyane. Ingingo ni ukubanga ingingo tugiye kuganiraho, ni ingingo muri iki kiganiro ibigororwa mu bagorozi. Tugiye kuvuga ku ngingo ivuga ngo kubika umutungo kw'intumwa z'amatorero. Kubika umutungo kw'intumwa z'amatorero, numva ariyo ngingo tugiye kuganiraho. Bo rero wenda kuba dukurikiye, iyi ni ingingo tugira ngo turebe muri kano kanya muri iki kiganiro ibigororwa mu bagorozi. Ubwo byumvikane ko
iyi ngingo nayo iraza gusobanuka ko kuba intumwa z'amatorero zibika umutungo burya bitemewe n'ibyanditswe. Yego, urakoze cyane. Rero tubahaye ikaze, reka twe kubatindira ahubwo udufashe gusenga kugira ngo iyi ngingo noneho nayo tuyigeho, ariko tubanje gusenga. reka dusenge. Turagushimye, turaguhimbaje Mana Data wa twese, kubw'uburinzi n'imbabazi udahuma kutugirira, uhabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye ko waturinze mu minsi dusoje ubuzima bwacu, ukabongeye kuduhuriza aha hantu kugira ngo twongere tuvuge ijambo ryawe, nabyo bihimbarizwe. Amen. Tugiye kuvuga turi abana b'abantu, dusabye imbaraga y'Umwuka Wera kugira ngo yerekeje ijambo ryawe. Abazaryumva bose Data mwiza ribatere gutekereza icyo bakwiriye gukora muri iyi nzira y'agakiza, kugira ngo twebwe nabo nidukizwa n'ijambo ryawe dushime ubuntu bwawe. Amen. Udufashe kuva dutangiye kugeza dusoje, amahoro yawe arinde imitima yacu, kandi Umwuka wawe Wera tubashishe icyo tugomba gukora, ndetse azasobanurire n'abazumvira ijambo bose babe mu ruhande rwacu kugeza aho uzazira. Tugusabye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane mwene data David, amahoro y'Imana abe muri wowe. Murakoze. Rero reka muri iyi ngingo tugiye kuganira tubanze dutange wenda muri magufi incamake dushingiye ku kiganiro cyatambutse cyangwa se n'ibiganiro byatambutse. Wenda n'abatarabikurikira ubwo muraza kujya kuri no chaîne hasi, muraza kubona ku ruhererekane rw'ibi biganiro, mushobora gukurikira ibiganiro byatambutse. Rero twari twabanje kureba ku ndongozi iboneka mu itorero ry'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. Iyo ndongozi rero twabonye kurimo byinshi, irimo inzego. Twabonye inzego rero uko ziriho, ubundi zemewe na Bibiliya. Twabonye ko ari abadiyakoni n'umukuru w'itorero n'abizera, ariko dusanga muri iri torero ho noneho hariho urundi rwego rwahise rujya hejuru y'umukuru w'itorero, ari rwo rwego rwa rokari, ihagarariwe n'ubundi n'intumwa z'amatorero. Ndumva rero nibyo twaganiriyeho. Izo ntumwa z'amatorero ndumva mwagerageje kutwereka cyangwa twagerageje kubona ko ari urwego rwagiyeho kandi rufite inshingano n'imirimo rukora ku matorero ruhagarariye, ariko zinyuranye n'ibyanditswe. Ibyo twarabibonye. Noneho mu ngingo cyangwa mu byo bakora harimo no gucunga umutungo w'itorero. Urabanza rero duhe wenda mu ncamake, ese umutungo babika ni uwuhe, uva hehe, kugira ngo wenda turebe tuze kwinjira muri iki kiganiro, ariko twabanje no kureba n'ubundi n'uburyo bakora. Hanyuma uraza kubihuza n'iki byanditswe byera bivuga. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Uti mbese uyu mutungo babika uva he, uboneka ute? Ariko uyu mutungo uboneka mu buryo, hari ibyo bashizeho za nzego zimaze kujyaho. Bavuga ko ubwo umugorozi wese uba mwivugura n'ubugorozi, ibindi ndavuga arabyumva cyane. Bashyizeho ko amafaranga atuwe ku isabato 1/10 n'amaturo 60% y'ayo mafaranga agomba kubikwa n'izo ntumwa z'amatorero, ntabwo umudiyakoni uyakoraho. Kubango ariko ajya mu biganza by'abadiyakoni, ajya mu biganza by'abadiyakoni bakiyakira. Kubango abadiyakoni baraturisha. Yego. Bamara guturisha amafaranga bakayafata. Iyo bayafashe bariherera. Ariko bo babwiwe ko 60% yayo bakiriye agomba kujyanwa ku iyo ntumwa y'amatorero. Noneho 40% akaba ari yakemura ibibazo by'inyuma mu itorero, rya torero ryatuye y'amafaranga. Ariko nabyo ntaho byanditse. Iyo mibare mu by'ukuri ntaho yanditse ku rufatiro rw'intumwa. Ubwo nyine iyo inzego zigiyeho hajyaho n'ibizishyigikira. Ibyo rero bwari uburyo bwo kuvuguruza ibyanditswe byera nkuko turaza kubibona. Kabiri, hari ibyo bagira byitwa imihigo. Ngira ngo mu biganiro byatambutse wabivuzeho. Ariko iyo mihigo nayo ihirwa bahiga buri mezi 3. Amafaranga abonetse muri iyo mihigo burya nta mudiyakoni uyabika, ahubwo iyo bamaze kuyakira agomba guhabwa iyo ntumwa y'amatorero igize iyo rokari. None se abadiyakoni bo ntibayakira? Barayakira nk'umutungo utanzwe n'itorero barimo, ariko bakaba batemerewe kuyabika cyangwa kuyakoreshaho. Agahita ajya mu biganza by'izo ntumwa z'amatorero zigize rokari. Ubwo bakaba hari kwa kundi bategura inama, yayandi 60%, yayandi y'imihigo yose bakaba bagomba kuyajyana bakayashyikiriza iyo ntumwa igize rokari. Bayashyikiriza iyo ntumwa ishinzwe rokari. Okay.
none urakoze cyane wenda uduhaye mu ncamake n'abadukurikiye barabyumva niyo mikorere n'ubundi iri muri iri torero ry'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi. None ni iki byanditswe mu by'ukuri byaba bivuga? Ese ibyanditswe byera byemera yuko hari urundi rwego? Twereke uko ibyanditswe byera ubundi bivuga umuntu ukwiye gucunga umutungo w'itorero. Mu by'ukuri nimusoma mu byakozwe n'intumwa ibice 6, igihe hatorwaga abadiyakoni 7, umugambi wari wo kugira ngo bajye bakemura amakene yose yo mu itorero, bamenye abashonje, bamenye ibikenewe. Ubwo ibyo byari bishinzwe abadiyakoni, ariko uru rwego rumaze kujyaho izo nshingano zatswe abadiyakoni zishyirwa mu biganza bya babandi batowe. Ariko ijambo ry'Imana icyo rivuga muri kino gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kandi akaba ari umwuka w'ubuhanuzi, ubwo abazabisoma neza bazahera mu byakozwe n'intumwa igice cya 6. Hano mu byakozwe n'intumwa ndasoma ku gice ku murongo wa isubi ya ipaji ya 56 ya 54. Ibyakozwe n'intumwa ipaji ya 54, ariko ni icyigisho cya 9 kivuze ngo abadiyakoni 7. Uraza no kutubwira icyigisho cya 9 kivuga abadiyakoni 7. Yego. Baravuze ngo mu rupapuro rwa 54 baravuze ngo igihe intumwa zateranyaga inama y'abizera zari ziyobowe na Mwuka Muziranenge. Ahubwo ho barimo barasobanura muri Bibiliya uwuhe murongo? Bari gusobanura ibyakozwe n'intumwa ibice 6. Ibice 6 mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ibice 6 muri Bibiliya, ibyakozwe n'intumwa ibice 6. Ubwo niho bari gusobanura ukuntu abadiyakoni ba mbere bagiyeho. Nibo abadiyakoni bagiyeho mu itorero ry'intumwa ba mbere, n'uburyo bashizweho n'icyo bari bashinzwe. Rero nicyo nashaka kwerekana aho kugira ngo tuze kureba ko uru rwego rwaje ruje gukuraho imikorere ya Bibiliya kuri iki kijyanye n'abadiyakoni, kugira ngo rugiye gukuraho gahunda y'itorero ry'intumwa. Kugira ngo itorero ry'intumwa uko ryakoraga, kandi twabibabwiye abantu mu kiganiro wenda utarakomeza, yuko intego yabo n'ubo babajije babikubwira kwari ugusubiza itorero ku kibanza cy'intumwa, ntabwo ari ugukora nka Laodikiya niba twarabivuzeho. Niyo mpamvu rero twe tugomba kubanza kureba uko intumwa zakoraga. Niba habayeho kunyuranya n'uko intumwa zakoraga, ubwo ni ikibazo, kugorora birakenewe. Yego rwose. Niyo mpamvu umutwe w'iki cyigisho cyangwa insanganyamatsiko y'iki kiganiro ivuga ngo ni ibigororwa mu bagorozi. Noneho mu byakozwe n'intumwa ibice 6 muri Bibiliya bagaragaje uburyo abadiyakoni bagiyeho n'impamvu bagiyeho. Muri kino gitabo rero ndi gusoma cy'umwuka w'ubuhanuzi ku rupapuro rwa 54 baravuze ngo igihe intumwa zateranyaga inama y'abizera zari ziyobowe na Mwuka Muziranenge kugira ngo zishyireho gahunda ituma habaho imikorere myiza y'abakozi bose bo mu itorero. Ngo iyo hashyizwe abadiyakoni mu itorero ari kugira ngo habeho imikorere myiza y'abakozi bose bagize itorero. Ariko urukumva turaza kubibona hepfo. Intumwa zaravuze ziti igihe kirageze aho inshingano yo kugaburira abakene kugira ngo bisanzure mu murimo wo kubwiriza. Reka nsome neza. Igihe kirageze aho abayobozi mu by'umwuka bareberera itorero bakwiriye gukurwaho inshingano yo kugaburira abakene kugira ngo bisanzure mu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Impamvu bashyizeho abadiyakoni ari kugira ngo za ntumwa zisanzwe zikora wa murimo wo kugaburira abakene zireke kugaburira abakene, ahubwo zo zijye gukora umurimo w'ubutumwa kugaburira umurimo w'ubutumwa bwiza. Noneho babadiyakoni rero basigara bari kugaburira abizera bagize itorero. Ubwo intumwa zagomba kugaburira ijambo ry'Imana, abadiyakoni bakagabura ibyo kurya wenda n'amafaranga no gukemura andi makene yo mu itorero. Hano baravuze rero ngo abo 12 baravuga bati nuko bene data mutoranye muri mwe abantu 7 bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge, tubashyire kuri uwo murimo. Ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Ubwo rukumva bagabanya inshinga. Ariko hepfo baravuze ngo iyi nama yarakurikijwe maze binyuze mu gusenga no kurambikaho ibiganza abantu 7 batoranirizwa gukora inshingano zabo nk'abadiyakoni. Aho nshaka cyane rero gushyirwaho kw'aba 7 kugira ngo bakore inshingano zidasanzwe byabaye umugisha ukomeye ku itorero. Bitaga ku by'umuntu akeneye
bwitaga ku by'umuntu ku giti cye yari akeneye ndetse no ku nyungu z'umutungo rusange w'itorero. Hano nari nshaka cyane urumva bari bashinzwe kwita ku by'umuntu ku giti cye buri mwizera yego icyo akeneye noneho ngo n'inyungu z'umutungo rusange w'itorero kwanga inyungu z'umutungo rusange w'itorero wose umutungo rusange yego ushinzwe gucunga abadiyakoni ubwo bugomba kuba mu biganza by'abadiyakoni bakamenya gukemura bya bindi byavuzwe. Mbese ubwo nta wundi murongo ushobora kwemerera wenda za ntumwa cyangwa abandi bantu ko bacunga umutungo? Njyewe ntawe nari nasoma. Ntawe wari wasoma? Yego ko yisomye Bibiliya ugasoma umwuka w'ubuhanuzi iki gice cy'ibyakozwe n'intumwa 6 gisobanurwa muri aya mapaje turi gusoma muri iki cyigisho. Rero iyo habayeho kunyuranya n'iyo gahunda yo muri Bibiliya hakaba kunyuranya gahunda iyo mu mwuka w'ubuhanuzi uko nukugwa no gusubira inyuma. Baravuze ngo n'umutungo rusange w'itorero wagombaga gucungwa n'abadiyakoni. Bityo kubwo gucunga umutungo bigengesereye no gutanga urugero rwo kubaha Imana, ubwo hari kuvuga abadiyakoni. Kubwo gucunga umutungo bigengesereye no gutanga urugero rwo kubaha Imana byatumye babera abayobozi bagenzi babo ubufasha bukomeye mu guhuriza hamwe inyungu zitandukanye z'itorero mu itsinda ryunze ubumwe. Ubwo rero urukumva umutungo w'itorero uri mu maboko y'abadiyakoni nibwo n'inyungu rusange z'itorero zigerwaho. Ariko iyo uvuye muri ya maboko y'abadiyakoni ukajya muri babandi batabitoranirijwe n'ibyanditswe byera ngo babitoranyijwe n'abantu bagenzi babo n'inyungu rusange z'itorero zirasigingira. Bo David reka tugende neza kuko iki kiganiro ntabwo turashaka ko kiraza gutinda. Ariko noneho ukuvuga ngo urabona amadini yose afite indongozi dufate nk'abadivantiste bo abadiyakoni bo nta n'umutungo na muke babika, ahubwo bo nabo kuba wakira nawe ukabikwa n'umudiyakoni mukuru nawe ukawuha umukuru w'itorero bakazajya kumurika ku ntara ku ntara ariyo twageranya na rokari n'ubundi bakayaha pasitoro ubishinzwe. Abo pasitoro noneho nawe akabika iki uwo mutungo akazagira uko agenda awuzamura mu ntera za nzego zabo. Mbese aba bagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi kuko twabonye ko nabo bamaze gushyiraho indongozi kandi systeme yabo urebye uko yubatse ni nk'uko itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi rigize gute ryubatse kuko ni kopi bakoze kopi urebye. Bo none dufashe Madamu White mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi ntacyo yaba yaravuze ko wenda kuba hari abantu bandi bashobora kubika umutungo batari abadiyakoni wenda ngo abe hari ahantu yaba yarabyerekanye yuko intumwa z'amatorero cyangwa abandi bantu bashobora kubika umutungo w'itorero? Ntaho yaba yarabivuze wenda mu nyandiko nk'ibihamya n'ahandi? Njyewe ntaho nari nasoma nk'uko nari maze kubivuga, ahubwo yagaragaje ko igihe ibyo byaramuka bibaye haba hakozwe mu by'ukuri ikintu kinyuranyije na gahunda y'Imana. Wenda usomye nko mu gitabo cy'ibihamya aya magambo nyasome igitabo cy'ibihamya ni umuzingo kandebe ari umuzingo wa kangahe noneho nyasome ni umuzingo wa 7 kuri page ya 252 ni Icyongereza ariko reka tugerageze kuvuga uko ayo magambo ameze. Haranditse ngo gushyira umubwiriza butumwa ahantu hamwe ukamuha inshingano zo kugenzura ibirebana n'umutungo w'itorero. Umubwiriza butumwa ukamushyira ahantu hamwe ariko nanone ngo ukamuha inshingano zo kugenzura ibirebana n'umutungo w'itorero ntibigirira umumaro imibereho ye y'iby'umwuka. Bivuze ngo bamuvuga butumwa agiye ahantu bamushinze ibirebana n'umutungo w'itorero. Ubwo wenda ashobora kuba ari kubwiriza n'ubutumwa ariko ukanamuha izanshingano zo kurebera umutungo w'itorero. Baravuze ngo ntibigirira imibereho ye y'iby'umwuka umumaro. Bivuze ngo imibereho y'iby'umwuka irasigingira bitewe nuko umutungo w'itorero nk'uko tubisomye wagenewe abadiyakoni bonyine. Ya ntumwa yagiye mu birere rero ntago ishinga umutungo w'itorero y'ikirere ari gukoreramo, ahubwo ukomeza gushingwa abadiyakoni akaribo bajya gukemura bya bindi byose twavuze. Hepfo rero baravuze ngo ubwo rero iyo byirengagijwe iyo ntumwa irakora cyangwa uwo mubwiriza butumwa ariko imibereho ye y'iby'umwuka nta mumaro. Hepfo baravuze ngo gukora ibyo ntibihuje n'umugambi wa Bibiliya usobanurwa mu gice cya 6 cy'ibyakozwe n'intumwa.
ni ukuvuga ngo kuba hari undi muntu wabika umutungo utari umudiyakoni yego ntabwo bihuje na gahunda y'Imana n'umugambi wa Bibiliya usobanurwa mu byakozwe n'intumwa ibice bitanu uko abadiyakoni rero bagomba gucunga ubwo umugambi wa gahunda ya Bibiliya umugambi wa gahunda y'Imana ni uko umutungo wose ubikwa n'abadiyakoni niyo gahunda yashyizweho n'Imana rero kuba hari undi muntu washingwa uwo mutungo ntibihuye na gahunda ya Bibiliya ntabwo bihuye na gahunda ya Bibiliya niba bidahuye na gahunda ya Bibiliya rero ntabwo bihuye na gahunda y'umwuka w'ubuhanuzi kuko umwuka w'ubuhanuzi usobanurira Bibiliya iga uwo mugambi none Imana iri kudushishikariza ngo twige uwo mugambi wo mu byakozwe n'intumwa kangahe gatandatu kuko wemejwe n'Imana ngo gahunda yashyizweho n'Imana ni uko umutungo w'itorero ugomba kubika abadiyakoni gusa icyakora hano mu byakozwe n'intumwa tubwira ko n'abadiyakoni muri Timoteyo tubwira ko ngo n'abadiyakoni kazi noneho baravuze ngo iga uwo mugambi neza kuko wemejwe n'Imana mukurikize ijambo ry'Imana rero reka tubwire n'abantu wenda niba hari indi nyandiko n'abadukurikiye wenda bazabitubwira yaba yemera ko urwego rw'intumwa z'amatorero yego rufite uburenganzira bwo kubika umutungo wenda icyo gihamya nacyo bazakiduha kuko birashoboka ko ariko iki gihamya kirimo aha kirerekana ko gahunda yashyizweho n'Imana ari abadiyakoni bashinzwe gucunga umutungo ntabwo ari uw'itorero rimwe ahubwo hano bavuze ngo ni inyungu rusange z'itorero inyungu rusange z'itorero ubwo rero igihe tubonye abantu izi nshingano ziri kwa abadiyakoni nyasubiremo neza kuko wagiye uyavuga wenda utanga ubundi busobanuro hano baravuze ngo twongere twibutse abantu amagambo aboneka mu bihamya by'itorero cyangwa testimonies for the church ni volume ya 7 page 252 hano baravuze ngo gushyira umubwirizabutumwa ahantu hamwe ukamuha inshingano zo kugenzura ibirebana n'umutungo w'itorero ntibigirira umumaro imibereho ye y'iby'umwuka gukora ibyo ntibihuje n'umugambi wa Bibiliya usobanurwa mu gice cya 6 cy'ibyakozwe n'intumwa iga uwo mugambi kuko wemejwe n'Imana mukurikize ijambo ry'Imana ni ukuvuga ngo rero umugambi w'Imana ni uko umutungo w'itorero ugomba kubika abadiyakoni gusa yego niho nari nsobanuye ndi kuvuga nti rero igihe tubonye ibyo byirengagijwe tujye tumenya ko habayeho kwimura Imana ariko mbonye hano hepfo hari andi magambo akurikiye n'ubundi ari kuri iyo page ku ipaje ikurikiye avuze ngo uwigisha ijambo ry'ubugingo ntagomba kwemera ko ashyirwaho imizigo myinshi cyane ubwo ni intumwa n'umuntu uzi ko ari intumwa yahamagawe n'Imana koko cyangwa ari umubwirizabutumwa ugomba gukora akurikije icyo ijambo ry'Imana rivuga ntakwiye kwemerwa ko ashyirwaho imizigo myinshi yo gucunga umutungo kandi agomba no kubwiriza urabona nko mu kiganiro twagize ubushize twabonye abashinzwe kugenzura ubucuruzi kandi ariko bakitwa intumwa z'Imana ibyo rero izo nshingano ntabwo ari izabo iyo mizigo ntabwo bagomba kuyikorera ariko abantu bagiye banakurikira kugira ngo mu by'ukuri nabo bashishoze abantu be kujya batwarwa buhumyi reka ndangize aya magambo hepfo haravuze ngo reka nongere nsubire mu bite nsoma nihuta uwigisha ijambo ry'ubugingo ntagomba kwemera ko ashyirwaho imizigo myinshi cyane agomba kubona umwanya wo kwiga ijambo no kwisuzuma ubwe naramuka asuzumye umutima we yitonze akiyegurira Uwiteka azarushaho gusobanukirwa uko afata neza amagambo ahishwe y'Imana aho guhitamo ibidushimishije ahantu ho humvikane n'abadukurikiye babyumve kuko abantu bagiye bashyiraho ingengamikorere ibashimishije izatuma babona ko bazagera ku musaruro bishakiye ariko hano bavuzemo ijambo rikomeye ngo aho guhitamo ibidushimisha kuruta ibindi tukanga gukora ibyo bene data batekereza ko twagombye gukora bihuye n'ijambo ry'Imana dukwiriye kubaza tuti Uwiteka ni icyo ushaka ko nkora aho kwishyiriraho inzira dukurikije uko kamere yacu ituyobora dukwiriye gusenga tuti Uwiteka ujye unyigisha inzira yawe Zaburi ya 27:11 aha byumvikane ko mu buryo bwo gukora umurimo
ntabwo umuntu agomba gukora uko yumva bishaka nuko yumva yibwiye uko kamere imubwiye. Ahubwo hano baravuze ngo dukwiye gusenga nk'uko Dawidi yasenze ngo Uwiteka unyigishe inzira yawe. Ntabwo dukwiye kwishyiraho inzira y'uburyo umurimo ugomba gukorwa ngo tuvuge ngo David dore umubwiriza butumwa wenda warize ariko wanacunguye umutungo neza kandi utari umudiyakoni wabitorewe n'abizera, ni ukunyuranya n'amahame ya Bibiliya. Niyo mpamvu inongozi nk'uko twabivuzeho ni uburyo abantu bishyirira, ni inzira abantu bishyiriraho, ariko umuntu wese w'Imana akwiriye kumenya yuko akwiriye kuyoborwa n'inzira yashyizweho n'Imana. Niba Imana yaravuze ngo abashinzwe gucunga umutungo no kuwubika ni abadiyakoni babitorewe n'abizera, nta wundi muntu ukwiye kwihimbira iyo nzira nk'uko twabibonye. Aya magambo rero abantu bakwiye kuyasobanukirwa neza. Ongera basubire mu page kugira ngo wenda bazajye no kuyashaka mu Cyongereza. Abasoma Icyongereza ni ibihamya by'itorero umuzingo wa 7 urupapuro rwa 252 na gatatu. Noneho ukamanuka hepfo ukagera kuri 53. Abakunda gusoma bazasoma abantu bakurikirane neza kuko iki gihamya nicyo kitakerekana ko ibyo bakoze bitemewe binyuranyije. Niba bizera muzi ko mufite urundi rwego rushobora gucunga umutungo mwatanze, ubundi abizera baba banatanze umutungo nibo bawutanga, ubundi bumva ko bakorera Imana pe banakiranutse kuko nta n'icyaha baba bakoze. Ariko niba noneho umaze gusobanukirwa yuko hari abandi nabo bagiye gucunga umutungo cyangwa kuwakira batari abadiyakoni, umenye yuko abakuyoboye bakuyobya nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo bayobora aba bantu barabayobya kandi abayoboye bagiye kurimba. Ari muri Yesaya ibice 9:15. Ibice 9:15. Niyo mpamvu rero abantu bakwiriye kuzirikana ko mu by'ukuri nta wundi muntu ushinzwe gucunga umutungo w'itorero usibye abadiyakoni gusa. Nibyo byemejwe n'Imana kandi byemewe n'ijambo ry'Imana. Imana iguha umugisha. Sinzi icyo wavuga rero kugira ngo dusoze iyi ngingo. Dusoze iyi ngingo ngira ngo mbwira abadukurikiye ko ukuntu kugwa gukomeye bitewe nuko amadini menshi bazi ngo abadiyakoni nabo gusasa ibirago, nabo gukubura, nabo gutekera abashyitsi, nabo iyo mirimo itagira ihuriye n'umutungo, iyo mirimo itagira ihuriye n'umutungo w'itorero. Ariko Bibiliya igaragaje ko n'umwuka w'abahanuzi bigaragaje ko umutungo rusange w'itorero ugomba kuba mu biganza by'abadiyakoni bagakora za nshingano intumwa zakoraga abadiyakoni batari batorwa. Niyo mpamvu hano bavuze ngo intumwa zagombaga kureka izo nshingano. Ariko uyu munsi biragutangaza uwitwa intumwa ukumva ngo ni n'umubitsi ngo abitse ngo 60% ngo abitse n'imihigo, bikagutangaza undi bakakubwira ngo ni intumwa ngo ariko ngo niyo ngufite ngo amafaranga ngo yo kujya gufasha abakene bibuna. Oya, uko nguko no kuba uyu murongo wa Bibiliya wirengagijwe, nuko mwuka w'abahanuzi wirengagijwe, ahubwo amakene yose yabonetse akemurwa n'abadiyakoni. Imana iguha umugisha. Bo rero reka wenda tunabwire n'abadukurikiye mu by'ukuri wenda nk'imihigo nayo babika, imihigo nayo n'umutungo iyo bawutanze baba bavuga ko ari umutungo w'Imana, ntabwo ari umutungo w'umuntu ku giti cye. Rero ibyanditswe bitweretse yuko abadiyakoni aribo bari bashinzwe umutungo rusange w'itorero, ntabwo ari uw'itorero rimwe, ahubwo abantu bagiye babyumva neza, ni umutungo rusange w'itorero. Ubwo rero yaba ibyo bashyizeho byitwa imihigo, nubwo imihigo yemewe na Bibiliya nayo wenda twagerageje kubivugaho atari yo bakurikiza, ariko yaba imihigo yemewe na Bibiliya, yaba icya 10, yaba amaturo, yaba ubwitange, ibyo byose nibyo bishinzwe gucunga abadiyakoni. Nta rundi rwego rwemewe gucunga umutungo w'itorero. Rero mu byo tugorora mu bagorozi, iyo ngingo nayo y'uburyo hari abandi babika umutungo batari abadiyakoni, nayo ni ingingo ikomeye kandi abantu bakwiye kumenya ko ikwiye kugororwa koko, kugira ngo abantu be gupfa kugenda buhumyi ngo bapfe kuyoborwa na gahunda zashyizweho n'abantu ziboneka mu ndongozi, ahubwo bakurikize icyo ijambo ry'Imana rigira gute rivuga. Imana rero ibaha umugisha, kandi namwe mudukurikiye rwose kubaza mujye mutubaza muri komanteri, ndetse n'inyunganizi zanyu zirakenewe. Ikindi abantu bagenzure be kuyoborwa buhumyi, ahubwo nibarebe niba bayoborwa n'ijambo rivuze ngo uku ni Uwiteka agira gute avuga. Imana y'amahoro rero ibaha umugisha. Reka ubwo twatangiye ikiganiro dusenga, reka noneho tunagisoze dusenga, ariko twibutsa abantu badukurikira gukora subscribe
ndetse wenda na share kugira ngo ube wakwereka iki kiganiro n'abandi bantu b'Imana bakunda ukuri, kuko hari abantu baba barayobejwe ariko batabizi. Ni byiza rero kugira ngo bacukumbure kandi bagenzure barebe ko urufatiro bubatseho ruhuye n'ijambo ry'Imana. Ikindi wenda tunasoza nuko ibiganiro bishobora no kutarebwa n'abizera gusa, ahubwo bikarebwa nabo bayobozi nabo cyangwa nabo bashyizeho izo nzego. Ntekereza ko hari abagezemo babisangaho ariko batazi uko byashyizweho. None nabo tukabasaba ngo mujye muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, murebe se niba uri umudiyakoni ukaba udashobora kubika 60% hari undi muntu uyibika, ukaba uzi neza ko atari umudiyakoni mugenzi wawe ariko ukayamujyanira, mu by'ukuri wongere wibaze mu bo mushinganwe kubika umutungo n'ibyanditswe byera, uwo nguwo nawe ashinzwe kubika umutungo. Kabiri, niba iyo mihigo inahigwa nk'uko wari umaze kubivuga, abadiyakoni abakuru b'amatorero bongere bicare bibaze ngo ese ko dufata imihigo yahizwe akaba nta kintu dushobora kuyikoraho twebwe, akaba tutagomba no kuyibika ari ukuyakira tuyijyanira undi muntu, ese koko hari ibyanditswe byera birabyemera? Ese umwuka w'ubuhanuzi urabyemera? Noneho ibi kugira ngo byere kuba wenda nk'uko abantu batekereza ngo umuntu agaragaje ukuri kw'ijambo ry'Imana uko muri Yesaya 58 habivuga ngo arasebanyije, ahubwo abantu bongere bagenzure ibyo bakora n'ibyo bigisha n'uburyo batunganya ibyo bizera, bafite urufatiro mu byanditswe byera. Imana iguha umugisha. Buriya icyo tugira ngo abantu bajye bakurikira, kuko nk'uko nabivuze ntabwo dufite umugambi wo kugira ngo dusebanye, ahubwo turashaka gushyira ukuri ahabona kugira ngo umuntu yizere ibyazi, umenye ngo njyewe nyobotse aba bantu kubera ko wenda harimo abakomeye, kubera ko wenda bajya banyifashiriza, kubera ko wenda bajya bamvuye nkakira, sibyo? Ariko ubayoboka uzi neza ko ibyo bakora bidahamanyije n'ijambo ry'Imana. Ubwo kuko abantu bashobora kuba bashaka inyungu z'ubu buzima ariko iziteka ryose batazishaka. Rero ujye uyoboka ibintu uzi ngo ibi ni gahunda y'abantu, iyi ni gahunda y'Imana. Imana rero guha umugisha namwe mwadukurikiye, reka tubifurize imigisha y'Imana kandi mukomeze gusenga no gukurikirana no kugenzura ibyo tuvuga, kugira ngo namwe mujye mwizera ibyo muzi ko bifite urufatiro ku ijambo ry'Imana koko. Ngaho ubwo twatangiye dusenga, reka nanjye noneho dufatanye gusenga dusoza iki kiganiro. Murakoze. Turagushimye cyane Data ukiranuka uri mu ijuru, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tugushimiye ko watumenyesheje ijambo ryawe, turakwinginze kugira ngo iri jambo rimaze gutambuka muri iki kiganiro ibigororwa mu bagorozi, turakwinginze kugira ngo iyi ngingo ukorere mu mitima y'abashaka ukuri, kugira ngo bakomeze gucukumbura no kwiga bagenzura ibyo tuvuga, babigenzurisha ibyanditswe byera, kugira ngo nibabona yuko iyi ariyo nzira y'ukuri bajye bafata umwanzuro wo kujya mu ruhande rwawe habwa icyubahiro. Amen. Ngaho buri mutima wose uzumva kino kiganiro tusabiye umugisha, kandi tusabyibiye kuzagenzurwa n'imbaraga yawe yemeza imitima y'abantu, kugira ngo basobanukirwe ukuri mu izina rya Yesu. Amen.